Umusore witwa Uwiringiyimana Emmanuel wo mu karere ka Nyanza akurikiranyweho icyaha cyo gutekera imitwe abacuruzi umunani bo mu turere twa Rubavu, Bugesera, Muhanga, Ruhango, Nyanza na Huye. Akaba atwara amafaranga angana na miliyoni 27 z'amafaranga y'u Rwanda akerekeza mu mujyi wa Kigali. Ariho yaje gufatirwa agashyikirizwa ubutabera bwo mu karere ka Nyanza, aho yavugaga ko afite amahunikiro y'imyaka mu murenge wa Nyazo. Ni nyuma yuko abijeje ko afite amatoni y'ibishyimbo n'umuceri azabaranguza, kuko yabizezaga ko bagiye kugira mu gihe cyo kubura imyaka ku isoko. Aba ni bamwe mu yabeshye akabakuraho ayo mafaranga nk'uko babivuga. Izina yanjye nitwa Nzaramye Imana Sixberry, nkaba nkorera ubucuruzi bwanjye mu murenge wa Busasamana mu kagari ka Nyanza no mu karere ka Nyanza. Uko byagenze rero, uyu Uwiringiye Imana Emmanuel kwarya narisanzwe muzi umucuruzi ukorera ku isantere ya Nyazo, akaba yaraguraga yaratuguriraga imyaka jyewe ubwanjye ku giti cyanjye, kuko namuhaga amafaranga nabonye isoko runaka akangurira imyaka, kuko ako gace k'amayaga ka Nyazo ni agace kabamo imyaka cyane, kandi akaba ari umuntu ukiri umusore ubasha kujya hirya no hino agashakisha imyaka. Nkamuha amafaranga rero akangurira imyaka. Ubwanjye ndibuka yuko icyiciro cya nyuma cy'amafaranga yantwaye yagitwaye ku itariki 18 z'ukwezi kwa kabiri, kuko uwo mugoroba yarampamagaye cyane ashyiraho navuga ngo ni pressure, ashaka amafaranga ambwira ko yari asanzwe afitiye amafaranga twaherukanaga kubara, ageze afite agaciro ka toni 5 z'ibisheshatu z'ibishyimbo. Kuri iyo tariki rero arambwira ati, kuko nzi ko usanzwe ufite imodoka ya fuso kandi twara toni 11, atishyiriraho andi mafaranga ya toni 6 mbonye ahantu ku bacuruzi babiri harimo uwitwa Yasoni n'uwitwa Martin nabo bakorera Intyazo. Ati ndagira ngo mbikwishyurire ejo zohereza imodoka bize kubitwara ari umuzigo wa fuso wuzuye. Ako kanya nagerageje ibishoboka byose, nubwo hari mu mugoroba n'akazi kenshi nari ifite, mushyiriraho amafaranga. Bukeye ngiye kujya gutora iyo myaka mpamagaye telefone yiwe ndayibura. Bwakeye ku itariki 19 niho nari ngiye gutora iyo myaka, kuko yambwiraga ko umuzigo uhita wuzura. Muhamagaye telefone yiwe sanga yayikuyeho. Nibwo nagerageje guhamagara abo bagenzi biwe yambwiraga agiye kuyishyuraho, bambwira yuko Emmanuel yabuze ahubwo guhera ku mugoroba ku itariki 18 Emmanuel yabuze, ndetse na moto yiwe yayohereje ikazana n'undi muntu. Byabaye ngombwa yuko nkomeza gukurikirana abantu bo kuri iyo santere, bambwira ko baje gusanga hari n'abandi benshi baje gushakisha Emmanuel bamubuze kandi afitiye amafaranga, ngira ngo nibwo twabashije kumenyana n'abandi batandukanye. Mwisanzemo baye bangahe? Twese hamwe ababashije kugera kuri polisi ku itariki ikurikiyeho kuri 20 tugiye gutanga amakuru, navuga ko ari amakuru kugira ngo inzego z'umutekano zidufashe gushakisha uwo Wiringiye Imana Emmanuel. Twasanze abahageze uwo munsi twageraga ku bantu 8, dusanga adufitiye miliyoni zirenga 27. Jyewe ubwanjye nigiye afitiye amafaranga menshi arengaho gatoya miliyoni 6 n'igice. Uwo munsi naho ndayamushyiriye kuri konte ya Banque Populaire, ngira ngo uwo munsi bukeye bwaho twanageze kuri banki tugiye gutakamba ngo aho tumenye ayo makuru ngo barebe ukuntu baboroka ayo mafaranga. Uwiringiye Imana Emmanuel uwo munsi kuri banki batubwiye yuko kuri Banque Populaire batubwiye yuko yabikurije miliyoni 9 i Kigali, ayagiyeho yose kuri uwo mugoroba yakusanyije yahise yabikuriza mu mujyi wa Kigali akarere ka Huye. Nahaye amafaranga Uwiringiye Imana Emmanuel ambwiye ko azama umuceri. Uwiringiye Imana mushatse ngame umuceri yanyemereye, birangira mu buzina telefone yavuyeho kugeza ubwo bamufashe. None uyu munsi ari mu nzego z'ubutabera, ne yari kuba umuceri udatonoye kugira ngo tubashe kuwujyana ku ruganda rubutunganye, birangira rero atawuduhaye. Turanamubura kugira ngo abashe kuba yaduha amafaranga twamuhaye. Ntiyigeze atubwira ko umuceri yawubuze, ahubwo byarangiye Emmanuel tumubuze ntirikongera kumubona, no kuri telefone turamushaka turamubura. Namuhaye miliyoni 2,700,000. Ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere namuhaye miliyoni
kuri 14 z'ukwezi kwa mbere muha miliyoni n'ibihumbi 400 kuri 16 twongeye guhura muha ibindi 300. Bakomeza bavuga ko nubwo iwiringa Imana Manuel abihakana akavuga ko abacuruzi atabazi bo bavuga ko bafite ikizere ubutabera bw'u Rwanda ko buzabaho ubutabera burambye kuko benshi bavuga ko ayo mafaranga ari inguzanyo za banki bari bafite. Ya jewe kubwanje ruhande nkurikije ubushishozi bw'inkiko z'igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'imbaraga ubwabyo bashyizemo kugira ngo bafate uwo wiringiye Imana Emmanuel mu gihe yaramaze hafi ukwezi kuburaho iminsi ibiri yafatiwe mu mujyi wa Kigali aho yakerakeraga kuko byagaragazwaga n'amakarita ya ATM yagendaga bikuza ku mabanki atandukanye yo muri Kigali kandi telefone yarayikuyeho. Nkurikije rero ububasha n'ubushobozi inkiko ndetse n'ubutabera bw'u Rwanda n'inzego za polisi zakoresheje kugira ngo bamufate, numva afite icyizere cy'uko ubwo bushishozi n'ubundi bugihari kandi igihugu cyacu tukaba twizeye ubutabera bwacyo yuko bazakemura urubanza uko rukwiye nk'uko biri. Jyewe ngira ngo ni nk'amahirwe amafaranga nayashyize kuri konte yiwe ya Bac Populaire kuko yamamagaraga tutari kumwe aho yakoreraga, ubundi yanguriraga imyaka nkashyira amafaranga kuri kote akagura nkagenda tukabarana. Ibi bintu byambayeho uretse n'ubucuruzi bwanjye genyine nge navuga yuko ari ikosa yakoreye sosiyete nyarwanda ariko mbivuga koko turenze umwe ndetse n'abadushamikiyeho n'imiryango yacu n'abandi twakoranaga. Ngira ngo jyewe ubwanjye akenshi mu bacuruzi dukunze gukoresha amakredi y'amabanki ariko ndahamya yuko mu bintu bizangiraho ingaruka ni uburyo bw'imyishyurire ya kredi ya banki nari ifite kandi numva amakuru yuko uwo wiringiye Imana Emmanuel we yanakoreshaga amafaranga tumuha we nta na kredi ya banki agira ariko nkaba numva afite impungenge y'uburyo nzishyura kredi ya banki kubera icyuho cy'amafaranga angana gutyo. Murakoze cyane, isomo byampaye nakuyemo nuko nubwo nasanze muri kariyeri y'ubucuruzi habamo kwizerana cyane ariko icyo nabonye nuko ibintu byo kwizerana bizagabanywa ngomba kubigabanya cyane. Ngira ngo Manuel yanavuze yuko ngo nta nyandiko ihari yabaragiranye n'umuntu ariko nubwo bizavugirwa mu rubanza giye kubw'amahirwe hari n'inyandiko dufitanye y'amasezerano twagiranye mu gukorana angurira icyo gihe yanguriraga ibigori. Icyifuzo cyanjye nuko ubwageze mu butabera bwadufasha kuko twizeye ubushobozi bw'ubutabera hanyuma bukaturenganura ku buryo Manuel yadusubiza ibyacu yajyanye. Iyi miliyoni 175 zashoje inyuma ubucuruzi bwanjye kuko kugeza kuri uyu munsi ndasa nk'aho nahagaze kubera yuko igishoro Manuel yakijyaniye. Ku ya mbere Kamina biteganyijwe ko ari bwiringiye Imana Emmanuel azasomerwa n'ingoro y'ubutabera ya Huye. Janvier Kamandi, Semigabo, PTN TV, Karere ka Huye, Muntara y'Amajyepfo.